Nawe mbare rimwe kabiri wasohotse. Mabuja, mbare rimwe kabiri wasohotse. Ni ukuri mbabarira. Haguruka cyangwa umene. Ni ukuri mbabarira. Kantu ubundi. Si umugore nashatse n'ibara, ni ibara pe pe pe. Ngo ngende ibara. Ubu ngubu wari ukiri hehe? Rero ngutegereje, abagore b'ikigihe n'umucunga pe. Gusa wagira ngo nze nsa nabi, nabanje kubanza narakaraba nibutse neza. Twagize usa kose, wamenye ko wabaye watinze rwose. Nkaza nsa nabi rero, gusa reka reka, nabanje nditegura bi. Wakaje. Ntabwo natinze, nguzanye ya mahana yawe. Ahubwo se ubwo tugiye kureba uriya fasita musangayo? Wamusanga yose, ntabwo yazi gahunda ko tujya kumureba. Wamusanga rwose, ntabwo turamubona. Waba nzanye imyitwazo, tumubuze ngo ni njye watinze. Ntumbeshyere, ntabwo tugenda. Iyo tugenda ariko turamusanga. N'isoni so ntiwagira isoni. Ubizi. Nta muntu uri gutinya hano. Abaye ari wowe nanjye wagira isoni. Nta mpamvu yo kugira isoni. Urantinya? Ehe, mba nifitiye ubwoba ko mwamabuja wawe yansanga hano. Shapi nawe ari yagiye tu. Aho yagiye, uzi aho yagiye? Ndabizi neza, iyo agiye kuza araza. Oya, wowe urabeshya. Ntabwo nakubeshya. Ubundi ntabwo naherayo gutya umubeshya. Aho gushika nkubwire njyewe. Ubu ngubu kuza nacitse. Ubu urukundo rwawe rwinshi muri njyewe nabuze uburyo mugenza. Kubera ko nyine uko nicaye ndagutekereza. Ntabwo nkubeshya nuko. Serious, bigaragarira yesu koko urukumbuzi rwabaye rwinshi. Gusa ubwo wowe ntabwo ubibona. Ngabinyereka. Ariko urabibona. Nyine gute? Umusore icyo utabona ni uko ucika gusa nkaza hano. Okay, basi ni nk'agake wakora kugira ngo nyereke ko umuntu. Ko byanze se byo kandi. Yewe, mbega wowe. Ino saha hari Ese undi shu. Hari aho ngaho ntabwo byashoboka. Ngaho ibaze noneho kwambwiye ngo mabuja wawe yagiye, ibaze atungurwa. Ase ufite ikihe kibazo? Akaza. Iyo aje arampamagara akamugandara. Oya, kuri iyi nshuro none arashobora kutaguhamagara. Ese ubundi ko twaba turi mu cyumba, ubundi yabwirwa n'iki kuri mu cyumba? Akajya aza mu cyumba cyanjye. Ntabwo mbizi, ariko njye ntabwo iryo kosa narikora. None bivuze ngo arabyanze. Oya, ndagukunda kandi ndagukunda n'umutima wanjye wose, ariko ikosa ryo kujya mu cyumba oya. Niba ushaka reka tuganirire hano muri salo. Sawa. Basi reka twigire mu cyumba, ntabwo turi butinde, ntabwo ndi bugutinde. Ntabwo rwose nabyemera. Shoma, nta kibazo kirimo, yego sha. Basi umubare kumwe bivuze ngo wowe ntabwo nkunda? Njye ndagukunda, ariko ntabwo byakunda. Kubera iki? Kubera mabuja wawe, ndamutinya. Ese umutinya iki, ko mbona ari umwana yitonda, ko nta tujya ambwira nabi? Oya, gusa ntabwo byashoboka. Ese watashye? Ndatashye, ngiye mu rugo kureba ko mabuja ataje. Ese ko utashye kare? Ibaze, ugomba kugenda mwe, ugomba kwihuta nkagenda. Okay, basi nganseze. Izo chérie. Shofure, ibintu murimo ni ibiki? Ubu ngiye kujya ngenda se ntabwo usigara mwamatanye nk'ibintuzi? Isa ntabwo nabarebaga, ntabwo mbabonye. Ariko mabuja. Ntabwo se mabuja wajya uguma ku rugo neza. Basi ntabwo. Erega n'aka naho karicaye katimaje, ubu wasanga wari ufite akazi mukaba muri aho ngaho. Basi imirimo yose mba nayishoje, ariko. Wayishoje se nawe ngo ugeze n'abakobwa batereka hano? Ese ntabwo mbyemere. Oya, ujye ugenda ujya hirya hano, wazanywe n'akazi, ntabwo wazanywe no guta. Ariko mba nakarangije. Ariko mabuja. Mwabuje ibiki? Washinzwe cyangwa ngo uvore cyangwa uhite usohoka ugende? Mwabuja, ubu wasanga n'iwanyu imirimo wayishe. Urebye nawe twumvikane, reba n'ukuntu aba ari kundeba. Reka nze mu kwanza, icara hano, icara hano umbwire iyo ngiye ibiberamo hano mu rugo rwose. Mbwira, ndashaka kumenya ibibera hano muri uru rugo ibyo ari byo byose. Ubu konje nkasanga bimeze bite? Iyo ntahari biba bimeze bite? None se mabuja, yiga ngo ntabwo mfite uburenganzira bwo kuba nasoma inshuti yanjye? Inshuti yawe, inshuti yawe se buri munsi simba asangana aha ngaha? Mwese aje kangahe? Aha none umbwirwa n'iki igihe ahazira mucunga ntahari? Rimwe ryonyine yaraje. Iki? Rimwe yaraje. Rimwe yaraje, ukajya umbeshya. Ntabwo ari ukuntu usanze mwahobera ngo ni rimwe yaraje. Ubundi Ajya mabuja ugabanya. nta burenganzira mfite bwo kuba nasura ubundi wandi wakitaye. Ahubwo ubwo wabishakaga ndabigukora mu kanya. Reka nze ndabikora. Basi mabuja, mbabara, ntabwo niki. Kandi ushaka gutaha, ari wowe, ari akazi kawe n'izo nshuti zawe, urahitamo kimwe. Ariko mabuja, ubundi nanyirukanye. Ubu wibagije iwanyu, urahibagiwe. Wese unyirukanye ntabura ahandi nkora akazi. Ntabwo wahabura yewe, ubwo nicyo ushaka. Ubwo uhisemo kugira ngo ujye ushorerana na buno. Jewe umukobwa ndamukunda kugira ngo njyewe ngire gutwara nawe akazi kanyu, ntabwo agasezerano kajya ahandi. Sawa, uriyibagije aho maje kugukura sha, niyo mpamvu nawe mbare rimwe kabiri wasohotse. Mabuja, mbare rimwe kabiri wasohotse. Kuri mbabarira. Haguruka cyangwa umene. Ni ukuri mbabarira. Kantu ubundi ndavuga ngo hariya vuba, ihute. Maze nawe rero akajagari ka bariya bakobwa hano ntabwo ngashaka. Nimba wumva akazi kakurambiye, umbwire ugende, ariko ugabanye akajagari, sibyo? Uri kubyumva? Ntabwo nta wundi muntu uzongera gukora. Intebe yanyu ntabwo igira. Ubu yajya ugabanya akavuyo, ukore akazi kawe. Bigiye mu nduru muramutongana. Batongana, wamenya bapfa iki se wowe? Abangasi ubwo ibyo bapfa urabizi. Muzahora muri ibi. Ubwo nawe rero uba ubijemo utazi n'ikintu turi gushwana. Ubu si ibyo twashwanira urabizi, tuba turi gupfa iki? Erega genda, nsanga yicaranye n'agakobwa hano, ntumbaze ngo ni akahe. Ese abakobwa ni ikibazo? Ari ikibazo se hano niwe? Ntabwo ari iwe, ariko ntabwo azahora umuntu w'inshuti. Ishoti se nuko ajya bajyana iwabo, aha ntabwo ari iwe. Kandi dore nuko rwa mugabo nawe uba uri kuborora. Ntabwo ari Njye ntabyo nshaka ntabwo ari rero. ukubora, wagere ku mbuga yiteretse. Natereka ajyana Mbese hirya. naguteretse? Narase, ariko wari ukuze nanjye nkuze. Mbese urabona ko Ariko kakobwa urakabonye, nakubonye. Ntacyo gatwaye, kikwihoreye, ndi mwihorere. Ntukajye worora amabi, njye ntabwo mbikunda. Ntabwo ari ukurara. Nkaya. Ariko Imana yiteretere. Ibyo ni ibintu. Mwana yiteretere, nashaka gutereta ajye ajya ngo azagenda yubaka iwabo, hasi niho batereta. Oya, amaze gukura. Ambese nigendere. Umva, buretse kugendera. Iki se kandi wowe ugiye Uzi kumbwira? n'ikindi? Ya sambu baduhaga miliyoni 3.5, tugiye kuyigurisha miliyoni 5. Humura. miliyoni 5? Aha. Ubwo nawe ugiye kumbeshya n'ibya bindi Oya, byawe. ntabwo ari kukubeshya, umukiriya yabonetse. Ariko nizere ko atari makuru wayishakiye umukiriya. Oya, humura, ntabwo ari makurata, ariko umukiriya yabonetse, tugiye kuyigurisha miliyoni 5 rwose. Tuzayafata ryari uwo mubosi? Bamubye abakozi, ibyo biba byihuse. Nabiretse. Twigeme None se iterambere. uwo mubosi yaje se mwavuganye? Yayazanye rwose, ejo mu gitondo araba ageze aha ngaha n'ayo mafaranga yawe yamaye n'avansa. Mbwiye akantu kazima kabisa. None se uwo mukiriya nizere ko atari makuru atabamuzanye? Ngo atwaye iki? Niwe wamuzanye se? Mu kanya ntabwo mbwiye ko atari we wamuzanye. Ariko se zane amafaranga yakoze ubukomisiyoneri. Komisiyoneri, njyewe Zaza ari makuru atuye. Aba yagiye bya makuru noneho bishubije makuru njye ntabwo tujya duhuza. Ati ntacyo atwaye. Ntabwo tujya duhuza njyewe. Ariko ntukajya wanga abantu umuntu n'umupfu. Ngo dupfa ubusa, ubu si icyo twapfura ki? Njyewe nagiye ku isambu mva ngira icyaka mwaka amazi arayanyima. Ubwo uwo muntu we wamukunda nimba ari we rero, reka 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 reka. Ubwo amazi yakwimye niyo yatuma wanga Sasa. 5,000,000. Nimba ari we noneho ubanza n'uburozi yabo. Gusa umuntu wakwima amazi ntiyanakwica. Umuntu akwimye amazi ariko akagwa 5,000,000. Ntajya umbabara wowe urangwa uri kubikiramo ibitesi. Yakwimye amazi ariko agiye kugwa 5,000,000, ibyo bigutwara. Oya, anabizi none ubona niyo aba atabizi basi hindura undi, ariko byamakuru atawabi. Twebwe twifatira amafaranga, iby'amazi ni kujya mu gupfa ubusa. Amazi se avuze iki? Amafaranga. Amazi si ubundi bari kunywa amazi ya 5,000,000 gusa, ari kunywa agakombe kamwe. Nabwo atari umukomisiyoneri, ntabwo ari we uri buzane amafaranga. Ntawe ubwo atari makuru ata ntacyo turaza kujyayo noneho, ahubwo se tuzajyayo ryari? Twajyayo ejo. Ejo bazaza kuduha amafaranga y'ubuzi. Ariko rero mbona bazisubira hari ahantu harimo amabuye. Mama, ntabwo bazisubira. Bazaduha amafaranga rwose, 5,000,000. Ntabwo nta kibazo wa mugani n'ibyamakuru ateka ndekana nabibuze ko hari n'igihe nanabireba ugasanga ndanayabuze we aho nibyo. Ariko wari uzi ko n'impamvu buriya impamvu utakiba ari uko Wongera nte? ugira amahane. Gira amahane se nari nagukubitana nawe. N'amagambo menshi. Amagambo menshi. Ntabwo ari byiza. Ah, njye nta mahane ngira. Njye mbabarira, njye ngira amahane njye wigeze ubona nkubwira nabi? Ugira amahane shima. Ah, reka nigendere mwihorere. Si umugore nashatse nibara pepepe. Ngo njye nibara.